Iriya yayisize. Urebe ukuntu igafata neza. Oh, yihaye wowe. Ubundi do iki ngiki kirayisagarira. Icyo ni ikigabo. Zirutse? Ari make nkanzi maye mu kindi kintu ariko kimwe ntareba Reka nziza zikubonesha zireta zirabijya byose. Izira abakobwa. Izira abakobwa. Iyi n'uyi. Iyi ngiyi izira abakobwa. Gera hirya gato mukobwa. N'uyi. Atahita uguruka ku manyoko. Iyo se yagenda kuko ifite amahane. Iyo niyo kirongozi ntabwo rero ifite amabyango niyo kiyongozi. Isilamu. Isilamu. Umuntu ubundi y'ubwuzu. Uyu ni umuntu wangu. Reba ukuntu ishitura intete ze. Iki ni ikigore. Kari kukirira hasi hano. Ikintu yabuze ni ukuvuga. Ene ifite umwana irihe? Umwana arihe? Ngaha hariya hepfo hasi ku gishanga kuyibona. Iki giti kiragukingirije wowe. Irakuja hano nibwo wayibona neza. Iri hehe? Iri he? Iriya hariya hepfo inyuma y'iki giti. Zo gusubiza mu hantu. Ariko yakwiba. Yakwica. Iyi ngiyi ifite imbaraga. Reba muri Arsenal izindi ziratari ko kigasiga. Reba muri Arsenal hariya neza. Iyi ngiyi nayo ni icyamamare. Iyi yibera muri Arsenal. Uratuye none. Yibera muri Arsenal. Buriya ntabwo wayirukanamo. Iri hariya muntu uza.